mukomere, nizeye ko aho muri muguwe neza, noheli ikomeje kubagendekera neza, mu Rwanda rw'ino natwe yagenze neza, turashima Imana. Abakristu rero umunsi nk'uyu ni umunsi udasanzwe, ni umunsi twizihizaho izuka rya Yesu Kristo, dufata nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, akaba yaraje mu isi akambara umubiri w'umuntu, akababazwa nkatwe, agakubitwa nkatwe, akasonza nkatwe, akageragezwa nkatwe, ariko akahatambuka gitore. Akaba rero ari umunsi udasanzwe mu myemerere yacu, usibye n'icyo ni n'umunsi tuzirikana ko Imana yasohoje amasezerano yari yahaye ubwoko bwayo, ubwo yavuga ko izaduha umucunguzi ari we Mesiya. Bikaba byaraturutse mu isezerano rya kera kurinda tugeze mu isezerano rishya, cyangwa iryo twakita isezerano ry'ubu. Ibi ni kubabyemera. Ubwo rero ni umunsi udasanzwe, ukaba umunsi w'ibyishimo, ukaba umunsi wo kuba mu muryango, ukaba umunsi wo gusangira, kandi nkaba mbifurije ko mwese ababyizera gutyo byagenze uko mubishaka. Gusa nk'uko mubizi hari abandi bitakunze, abo nabo tubazirikane. Tuzirikane abantu noheli itagendekeye neza, bitabaturutseho, batitwaye nabi, batakoze imibare nabi, ahubwo ari izindi ngaruka z'ubutegetsi se, z'ubuzima se, cyangwa z'ibihe, z'ikirere n'ibindi byatumye batabasha kwizihiza uyu munsi neza. Ndabasabira mwese kugira ngo umwaka utaha muzagire umunsi mwiza wa noheli uko muwifuriza, kandi Nyagasani aborohereze ako gahinda murimo, ibyo kubabara kurimo mutiteye bibagabanukeho, kugira ngo umwaka utaha tuzawutangire twese tuguwe neza. Nk'uko rero nkunda kubivuga, yica n'ubundi wenda iracyacaho ibintu bivangavanze nk'ibi ngibi, kubera ko tutaruzuza umubare. Disclaimer nakora, ibyo mvuze mbere n'ubundi si n'ubuvugabutumwa, ariko ni umukristo bidateye isoni, uhora uharanira ko buri muntu yakishimira icyo ari cyo, agaterwa ishema no kuba uwo ari we, kuko nta kosa na rimwe ryo kuba umukristo, nta kosa ryo kuba umusilamu, nta kosa ryo kuba umuntu utizera, nubwo tutemeranya, ariko aho waba ubarizwa hose mu myemerere yawe dukwiye kuba proud y'ibyo turimo. Rero iyi channel nene ishyiriyeho kugira ngo tujye twitangiraho ibitekerezo ibinini bitambukaho n'ibyanjye, nkaba ariko nteganya kuzana abandi bantu. Niyo mpamvu mbasaba kugira ngo dukore subscribe, kuko nitumara kugera ku 10,000 nibwo nzazana abandi bahanga batandukanye, tuganire ku ngingo zitandukanye. Ku bantu rero baca hano gusa cyangwa bakabona nshyizeho ikintu nk'iki kiri video nk'ingi, babona irimo iyobokamana ryinshi, ntabwo ndi pasiteri, ariko ndi umukristo nyine nk'uko nabivuze bidateye isoni, nkaba ntari n'umuvugabutumwa, ariko mfite ibyo nizera kandi mbivuga uko mbyumva. Ubwo abafite ukundi bayibona cyangwa bumva naba nkosheshe, muzajya munyereka namwe kugira ngo tuganire. Nimba mvuze wenda amakosa, byaba byiza munkosoye, mukanyereka naho bibiri bivuguruza, noneho nkasubira inyuma nanjye mugari nkabikontorora, nta kibazo. Ubwo rero ntagire ugira ikibazo cyangwa wibaza impamvu asanzeho ibi bintu bijyanye no kwifuriza abantu noheli, ejo yarabonyeho ibya politiki, ese nabandi umupasiteri uvanga? No, ntabwo ariko bimeze. Abantu dukwiye kwemera ko umuntu aba ari mugari. Uyu mureba hano kuri kamera ndi umubyeyi, mfite abana bambona nka papa wabo, ndi uncle, hari abana bambona nka oncle, ndi umwana, mfite abantu mfata nk'ababyeyi nubaha, bambona nabo nk'umwana wabo.
Ndi umuyobozi wa kominote, hari abantu dukorana kugira ngo tubashe kugira kominote igiye ku murongo. Ndi umunyarwanda, ndi umunyakibungo, ndi umunyakibuye, ndi umwinformatisiye, ndi umunyeshuri, kuvuga ngo mfite kasikete nyinshi. Izo zose iyo tuzishyize hamwe, ndi impirimbanyi y'ubumwe n'ubwigenge bw'abanyarwanda, ndi umuzito udateze kubireka, kuko Kizito hejuru cyane. Ibyo byose bishyize hamwe, ndi umuntu urimo ibintu byinshi. Niyo mpamvu mu gihe tutarafata umurongo cyane w'icano, muzajya mubonaho ibyo byose nemera, kugeza igihe tuzabasha kuzuza umubare, noneho tugende tubiha umurongo bitewe n'intiti twazanye cyangwa inararibonye twazanye. Gusa ariko byose umujyo ni umwe, ni umusanzu turi guha igihugu cyacu, ni umusanzu nk'itafari turi gushyira ku iterambere ry'igihugu cyacu. Iterambere si amazu gusa, n'iterambere mu myumvire no mu mitekerereze, ku buryo twubaka sosiyete buri wese ari purawudi wayo, ku buryo mba ndi purawudi ya kominote y'abanyarwanda aho iri hose ku isi ndetse no mu Rwanda. Igihugu kigendera ku mategeko, igihugu cyubaha uburenganzira bwa muntu, igihugu gifite ubutabera kuko butabera, ureka ubu butareba dufite, igihugu gifite edikasiyo iha abana bacu uburere buzabafasha kwiteza imbere bagateza imbere n'igihugu, bufite ireme kandi kuri bose, atari ubu ngubu bene gihugu bohereza abana babo kwiga hanze, abacu bakabohereza kwiga muri nayini, ahantu batazavana ubumenyi kuko buhagije byo kwiga, byo kurangiza umuhango, byo kurangiza imibare, byo kuzuza imibare gusa, kubanga abantu bangaye barizo. Mu gihe rero tutarajya ku murongo neza, muzakomeza kubona mesaje zitandukanye, ariko iyi ngiyi numva uyu munsi ari important, kandi rwose ibagereho mwese ko Noheli ikwiye kuba nziza ku bantu bose, kandi twazirikanye n'ababandi itagendekeye neza, kuko muri bo harimo abatarabyiteye, nk'abantu ba Kangondo basenyewe, nk'abantu bafunze, nk'ababyeyi bari mu kiriyo ko bapfushije abana muri Congo, n'izindi ntambara twashowemo na leta itatugishije n'inama, itanabyemera ku mugaragaro ko bari muri Congo. Abo bose ntabwo Noheli bagendekeye neza kuko batishimye, ariko twifuza ko ubutaha yazagenda neza kurushaho, kuruta uko imeze neza. Tubazirikane rero, tubashyire mu isengesho ryacu, tubatekerezeho, ntitwirebeho gusa ngo tunezerwe n'imiryango yacu, twibagirwe ko hari bene kanyarwanda bandi Noheli itagendekeye neza. Muri make rero yarayo, numva ejo cyangwa ejo bundi tuzagaruka muri bya bindi dusanzwemo tumazemo iminsi, nabasezeranije ko tuzaganira ku ijambo rya perezida neza, tukaridekripta, tukaridekoda, tukareba neza ibirigize, kandi ndabona uyu munsi kugeza isaha yifasha ataratubwira Noheli nziza. Byaba ari byiza bikomeje gutyo, kubera ko nta mpamvu z'uko akomeza kutubeshya atwifuriza Noheli nziza kandi akidufungiye insengero. Byaba byiza yeruye akatubwira ko ashaka ko tuba abahakanamana cyangwa abapinga nyine, ubundi tukibera muri sosiyete idasenga. Ubwo kubirwanya byatworohera, ikibazo ni uko baduha mesaje zivanze. Gusa aka ni akamenyetso, nimba bigeze isaha nta mesaje ya Noheli nziza turabona, njye aho narebeye mu kanya kashize mu minota 30, nta mesaje yavuye mu rugwiro yifurizaga abakirisitu Noheli nziza. Ni akantu kababaje, ariko ku rundi ruhande gasobanura neza ibyo turimo. Nshishikariza abakirisitu mwese rero, mu by'ukuri gushira amanga mu buzima tubayemo, tukavugisha ukuri, aho tujya mu nama, abo tubana nabo, tukerekana ko ikintu cyo gufunga insengero kitubangamiye. Ntawe ngiye kujya mu muhanda, ntawe mbwiye kwigumura kuri leta, ariko nanone nta n'uwo nshishikariza gukomeza guterera agati mu ryinyo, mu menyo.
nifuza ko umuyobozi muhuye mu cyubahiro umugomba, ikibazo cya mbere wamubaza nicyo cyazamo. Nifuza ko mu nama ugiyemo icyo kibazo kigomba kuba adrese, ukakivuga ukavuga uti nyamara dufite ikibazo cy'insengero zifunze kandi turifuza guterana. Nifuza ko abo mwasenganaga ku midugudu yanyu hehe mukora amaletire magufi nk'uko mubyemerwa n'amategeko mugakomplayininga. Ikintu cyo guturiza tukizera ko ibintu bizikora ntabwo ari kimeza. Dufite umuntu utemera imyemerere yacu, niyo abyemera aba atubeshya, ntabwo aba abyemeye by'ukuri, ntabwo yaba abyemera ngo adufungire. Ubwo rero kubirwanya cyangwa kubyamagana ni uko natwe dushira amanga tukabivuga tweruye. Ndabibashishikariza rero, njye nzakomeza mbivuge, nk'ubu n'igitaramo cya Mbonyi n'abandi bose musenga, ndashaka kubibutsa ko tutari abatekamutwe, ndashaka kubibutsa ko namwe mutari abatekamutwe, amajwi mufite, influence mufite ku isi no muri communauté nyarwanda muzikoreshe s'il vous plaît. Muhaguruke, ntago rwose bivuga kwivumbura, muhaguruke. Nufata mikoro uvuga uti Mana uyobora abayobozi b'iki gihugu badufungurira insengero. Icyo kirahagije. Ntago wigumuye, nta muntu uvuze nabi, leta ntago urwanye nayo kandi zizafungurwa. Mureke tubikore gutyo kandi umusaruro tuzawubona. Ndumva ngiye muri activisme kandi uyu munsi wari umunsi wo kwifuriza abantu Noheli nziza, cyakora no kuzirikana abo bose Noheli itagendekeye neza. Reka rero kuvuga menshi siko kuyamara, dusoreze aha ngaha uyu munsi, muzirikane ibintu nababwiye. Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, ariko kandi twibuke ko hari n'abandi bitagenze neza, tubashyira mu isengesho, ibikosoka bikosorwe kugira ngo Noheli itaha bazayizihize banezerewe. Komere, murakagira Imana, murakagira u Rwanda mwigengaho, murakagira n'ubutunzi burya ntako bisa. Ikiruta byose ariko murakagira ubumuntu, ubumuntu. Tutahe cyane. Cheers.